dufite inzego nyinshi zitandukanye z'igihugu cyacu zitwegera umunsi ku munsi kugira ngo ubworozi burusheho kugenda neza. Ikintu kijyanye n'ubworozi ndetse nk'afatanya n'ubuhinzi agriculture ni kimwe mu bintu bigize igihugu, biteza imbere abantu ku giti cyabo, biteza imbere ekonomi y'igihugu, bigize ubuzima bw'igihugu. So muri security rero ahubwo naho dutangirira. Imiti irahenda, no mu buzima busanzwe imiti irahenda, niko bimeze, ariko ikibazo nuko aborozi bakibikora nk'aho ari banyamwigendaho. Icyo uturere tumwe twagerageje gukora ni ugushyiraho ikintu kimeze nka mituweli y'inka. Uzahinga ibigori ubisarure bijye ku isoko bibe birarangiye, keretse uhinze ibindi. Ariko inka uzayirora neza, iguha amata, iguha ifumbire, iguha inyama, iguha ibintu byinshi cyane. Ni ukugira ngo buri murenge wose ugire akantu gatoya ka famu hegitari nk'ebyiri, modo famu. Ibihe byiza abakunzi b'Ikizo TV, ijwi ry'umuhinzi n'umworozi. Nk'uko bisanzwe dukunda kubagezaho ibiganiro by'ubuhinzi n'ubworozi inshuro nyinshi. Tugenda mu turere twose tw'u Rwanda, mu ntara zose z'u Rwanda, tugenda dushaka amakuru ku buhinzi n'ubworozi, dushaka uko abandi babigenza, icyo bakoresha kugira ngo bagere ku iterambere. N'uyu munsi rero niko bimeze, turi mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Ngoma, ahabereye umwiherero wahuje akarere ka Nyagatare, Gatsibo, Kayonza na Kirehe. Umwiherero ukaba wakiriwe n'akarere ka Ngoma, ubwo nako kari kari muri uwo mwiherero. Bari kwigira hamwe uburyo bateza imbere umusaruro ukomoka ku bworozi, aho bashaka ko inka igomba gutanga umukamo uhagije kugira ngo n'uruganda rugiye kubakwa Nyagatare ruzabashe kubona umusaruro uhagije w'amata, kuko ruzatunganya amata y'ifu. Bakaba bakeneye amaritiro menshi, 500 ku munsi. Bityo rero bahuje abafatanyabikorwa b'uturere, aborozi, amakoperative, aborozi b'intangarugero, kugira ngo baze bahuriye hamwe barebe imbogamizi, barebe ibibazo bahura nabyo, kugira ngo ibyo bibazo bibashe gukemuka kandi bibashe gukemurwa. Noneho mu mwaka utaha bazabe babasha kuba bari ku kigero cyiza nk'intara y'Iburasirazuba, bashaka kwiba igicumbi cy'ubworozi bw'inka mu Rwanda, kugira ngo mu mwaka utaha bizabe byamaze kugerwaho. Ikizo TV rero tuba turi kubashakira amakuru atandukanye. RAB ishinzwe guteza imbere ubworozi bw'inka, bajye babasha kumenya ibibazo bahura nabyo, kubyerekeranye n'imiti, kubyerekeranye n'inkingo, babashe kubahuza, babashe kumenya ngo nimba bari mu koperative ikeneye inkingo runaka, baze bazibegereze, babegereze byose bikenerwa. RAB imenye ngo irabihande, ibihe koperative bagende babihererekanya mu borozi. Uyu mwiherero waje ari ingenzi kandi waje ari igisubizo ku borozi, cyane cyane nko muri iki gihe cy'amapfa badafite amazi aba ari makeya, kugira ngo bereke RAB ko hari ibyo bagomba kubafasha, babahe ubwatsi bugezweho, ubwatsi butanga umukamo, begerezwe ibyo bakeneye kugira ngo babashe gutanga umusaruro ku isoko ukenewe kandi uhagije, uzabasha guhaza isoko ryo mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Yo gutera inka, ukuntu babyifashemo, ukuntu bakira amata, n'ukuntu bayabika, n'ukuntu bayategura, abakozi barahanga, ukuntu bandika mu bitabo, uburyo butandukanye. Ugasanga nabyo barashaka management, bashaka uburyo buhoraho gukora management. Ikindi rero cyo twifuza n'abahaje babyumve na ifadi babyumve, ni ukugira ngo buri murenge wose ugire akantu gatoya ka famu hegitari nk'ebyiri, modo famu. Niba mushaka kugira ngo twumvikane kuri priorite zacu, minagire partners n'abandi dufatanye twese, buri murenge wose ukagira modo famu irimo iki, ni naho veterinari azakorera.
veterineri azakorera kuri iyo model farm, tuvuge hari inka 5 z'inyama, hari n'inka 5 z'amata, ariko bakatwereka ikimoteri, bakatwereka sprayers cyangwa se abawugeza inka, bakatwereka ikiraro, bakatwereka ubuhunikwa ubwatsi butandukanye bwo guhunikwa hasi cyangwa hejuru, ubwumye, ububisi, ibyo kurya biva mu factory bitandukanye, uburyo ki inka ibyo kurya bingana iki ku munsi, iryite, ibyayihaza nibi, amazi ngo zingahe, ibyo kurya babivanga bate, iyo ufite umuceri ukagira ibigori ukagira soya ubivanga ute, rero ni kangahe, ukareba iyo ibishogoshogo by'ibishyimbo, ibishogoshogo by'umuceri cyangwa soya, ibigori bigenda bite, ukorote siregi, ukorote heiregi, ukorote he, ibyo bintu byose tukamenya uko babivanga n'igihe cyangombwa. Wababwira ko inywa buri munsi litiro 90 kugeza ku 120 z'amazi, arutabyemera, ariko niko bimeze. Standard ni 90 ku munsi, kuko ari amazi niyo ava mu mata, sinzi ko mubizi, nkeka ko mubizi, muraboze uburyo ki bakora ikiraro ikirikanyije icyo hejuru. Tuze kuvuga ikibazo cy'amazi, tubibwira DFID tutamazi mu nzuri, apana damuze gusa no mu nzuri, segera aborozi. Ndetse tunavuga yuko bishoboka ko ari ubwo ashyira mu kiraro uzisohoke ukagira inka nyinshi ahantu hato, tukabigira inama cyangwa twabigirwamo inama na leta, tukareba ibibazo hanyuma ko byagenda, icyo kimwe kigafungwa neza, kigazana ubwatsi, tugahunika byose. Amakoperative y'aborozi akomeye kandi ateye imbere, amakoperative yiganje afite amafaranga menshi. Izo makoperative y'umuceri afite miliyari y'abahinzi, iby'aborozi byo bimeze bite, bigera ku ki? Amakoperative ameze neza, arihagije. Se ko muri koperative bakora iki? Koperative iyo ugiyeyo usangamo iki? MCC usangamo iki? Akwiye kuba harimo iki? Kugira ngo umworozi naza kuzafata umuti, afate umunyu, afate isondori, afate ibitabo, afate amaherena, afate nomero, afate ibintu bitandukanye, transactions zitandukanye. Checklist ni yihe? Uruhare rwa koperative ni uruhe? Tutari kwajya kuzamira n'ahandi hose, service batanga ni yihe muri koperative? Service Inyange batanga ni yihe? Inyange ushobora gusanga bakitegereje amata gusa kutaraza, amata kwaza, yaba menshi utware, yaba mukeya mugire vuba. Kugeza kuri semina nk'iyi ngo bigisha abantu basubire inyuma bajye ku mworozi, basimbuke na MCC bajye ku mworozi hariya hepfo, kuko bagomba kujya kuvugana nawe kugira ukareba aho ibintu bituruka. Izo nzego bari izo model farm zirakenewe, koperative bari bazo, amashuri yigisha veterineri n'amanegera, uruhererekane narwo rurakenewe kugira ngo tugire inka z'ubwoko bwiza, kugira ngo tugire inka zo korora neza, tubone umusaruro mwiza, isoko ryiza, inganda. Kandi mu buryo ko dufite inzuri zirenga 10,000, munini mu buryo ko dufite hegiteri zirenga 100,000, munini mu buryo ko dufite inka zirenga 430. Ariko nanababwire cyane gihari mu ntara y'Amajyepfo nta nka zibayo, nta inzuri zibayo, ariko batuje inka nyinshi. Ubashaka bazimiragira azababwira baduje inka nyinshi pe. Ubwo rero n'umwana ushinga mu kiraro, wenda amata baracyabarusha, ariko sinzi ko barushageza 10 n'ahandi. Rero bayobozi muri hano, inzego z'umutekano, binagire n'abandi twese turi hano, n'abantu bari ahangaha bavuye hirya no hino bahagarariye abandi, mwaje kugira ngo twige ku kibazo kiri hano kijyanye na value chain muri dairy cyangwa se ubworozi. Mwumvise rwose ibintu tubitekereze neza, ndashaka kuba inzozi
cyavuga ngo ntibyashoboka nta kidashoboka ifite gahunda nziza mu gihugu cyacu tuvuga ati iyo mufite gahunda nziza nta kuntu bitashoboka a good plan ibisigaye leta yakora ibishoboka byose kugira ngo tubigereho ndasaba yuko rwose abantu babyumva neza naza kugaruka aha ngaha nje gusoza nyine gufungura ku mugaragaro ariko nagira ngo rwose numvise twaganira gutya kugira ngo abantu bumve neza ibyo ari byo baranabizi tubisangire ibyo dufite byose rwose murakoze murakoze nyakubahwa gavana banyacyubahiro mwese muri hano abitabiriye semina nagira ngo nongere mbasuhuze muraho mwese arakoze nyakubahwa gavana dutangira iyi semina n'ibyo atubwiye ubundi ikiganiro kijyanye n'iterambere ry'ubworozi mu ntara y'Iburasirazuba kuri jyewe ni ikiganiro cyoroshye cyane yuko niho nkomoka hari aho mpurira nabyo nagira ngo kandi nshimire abantu bateguye iyi semina kubera yuko ndabizi ko ikenewe cyane yari ikenewe cyane ndabizi neza kuba bari barabitekereje bakaba barayiteguye ni byiza cyane biradufasha twese nanone nk'inzego z'umutekano rero buriya ushobora kwibaza ngo se ni uko wavuze wenda ibijyanye n'inzuri ubutaka avuga division commander aho ahuriye nabyo ariko ubu ni nk'inzego z'umutekano ndetse n'ahagarariye hano iyo tuvuga umutekano ufata ubuzima bwose bw'igihugu ntaho rero tubona tutisanga akaba ariyo mpamvu mpagaze hano tuvuga ku bijyanye n'ubworozi ndetse n'ubuhinzi nabyo nabishyiramo usanga nyine byose bitureba so rero iyi semina irakomeye cyane ku bantu barebana n'ubworozi mu ntara y'Iburasirazuba nyakubahwa gavana mwatweretse kuri message idutumira twabonye abantu bari involved muri iyi semina kuri jyewe nizere ko buri veterinary officer wo ku murenge muri iyi ntara wenda hari kuko byanshimisha cyane abo ngabo cyane abandi n'abashinzwe MCCs abo nibo bantu nzi ko bakomeye cyane bakwiye kuba bari hano banabyumva neza bakanadufasha nari mvuze rero yuko nk'abashinzwe umutekano ikintu kijyanye n'ubworozi ndetse nkafatanya n'ubuhinzi agriculture ni kimwe mu bintu bigize igihugu biteza imbere abantu ku giti cyabo biteza imbere ekonomi y'igihugu bigize ubuzima bw'igihugu so muri security rero ahubwo naho dutangirira yuko tuvuza agriculture niyo nta masasu y'abavuga abantu batahinze ngo tubone hari ibyo kurya byanze bikuze nta mutekano uhari abantu batorora ngo tubone amata muzi n'akamaro kayo ntabwo twagira amahoro tutabona ibyo tujyana ku isoko tubona amafaranga turi abakene ntabwo twagira amahoro kubera izo mpamvu rero ni igikorwa gikomeye cyane kimwe mu bigize igihugu twisangamo abashinzwe umutekano uyu munsi rero iyi semina nyine irafokasinga cyane ku bijyanye n'ubworozi iterambere ry'ubworozi cyane cyane inka n'ibizikomokaho niba rero mwese mwibuka neza muri ntara y'Iburasirazuba abantu bahawe inzuri kugira ngo borore kandi neza bashobore kwiteza imbere ariko bateze imbere n'igihugu muri rusange ikonomi y'igihugu izamuka duhere ku giti cyako n'igihugu muri rusange icya kabiri abantu bagomba kwibuka neza ko abahawe ubutaka cyangwa abafite ubutaka bagomba gutunga abadafite ubutaka mu buryo butandukanye icyo gihe rero kuvuga ngo ubufite agomba kuwubyaza umusaruro byanze bikunze ni nayo mpamvu tuvuga tuti utazabikora hari amabwiriza ahari yanditse utazabikora bashobora no kubukwaka kandi ntujye impaka kubera ko hari abantu benshi tuzi bafite amafamu hano
bahawe icyo gihe 2008 kugeza uyu munsi ntacyo bakoresha. Uwo muntu ku giti cye arahomba, ariko arahombya na leta, ariko arashonjesha n'abanyarwanda bakwiye kuba babenefitinga kuri ubwo butaka mu buryo butandukanye. So ariko umuntu akavuga ati ngifite famu, akumva aranakiza ahubwo. Iyo akubwiye ko afite famu ahantu Nyagatare, akwereka ko ari umukire, ariko umubaje yakora no mu kwezi akakwereka ko ari umukene mu bandi bose. So nanga mutekereza abantu. Aha rero icyo bivuze ni iki? Bivuze ko bigaruka ku buyobozi, twebwe kureba icyo twakora kugira ngo bihagarare. Nicyo tubereyeho, nta kindi. So rero abantu babahaye ubutaka kugeza uyu munsi ni bake cyane bawubyaza umusaruro. Aborozi badafatanije n'abayobozi n'abaha serivisi ngo bafatanye neza, ntabwo bishobora gutera imbere byanze bikunze. So ni ibyo rero. Nawe rero ikintu cy'ubworozi, ngarutse ku bworozi by'umwihariko, ubworozi ku isi yose, aborozi ni abantu ubundi b'abakire. Iyo uvuze ko uri umworozi ubundi ahandi mu bihugu byateye imbere mu mukire, kuko nawe mwabonye neza kuri sikope hariya herekana intego. Iriya sikope ntabwo wabibona ugiye guhinga ufashe isuka ugiye guhinga ubutaka. Tuvuge ugiye guhinga ibigori, ugiye nkorora inka, turebe uzahinga ibigori ubisarure bijye ku isoko bibe birarangiye, keretse uhinze ibindi. Ariko inka uzayirora neza, iguha amata, iguha ifumbire, iguha inyama, iguha ibintu byinshi cyane. Hari ibintu ntavuze. Rero ubworozi nicyo bivuze buriya, ubikoze neza kabisa uba uri umukire. Twe dukira gusa kuko tubyumva gutyo ko ari uko bimeze, ukumva warakize, ariko ubundi niko biteye. Ariko ikindi nanone korora ntabwo ari ikintu cyoroshye, usibye ko n'ubundi ku isi yose nta kintu na kimwe cyoroshye, nta kintu cyikora. Ibintu byose birakorwa, n'ubundi ikintu kiri hariya gihagaze hariya, jya umenya ko wagishyize hariya hari ingufu yashyizemo, hari ikintu yakoze. Nubona rero famu, hari abantu bajya babona famu zihari zikoze neza bakibwira ngo niko zari zimeze kuva kera. Hari ahantu henshi tuzi hano Nyagatare, cyane cyane Nyagatare niho ngewe nkomoka, ariko na Gatsibo turahazi kuko nakoreye muri iyi ntara. Wabonaga kera hari imbogo gusa, imbogo utanakandagirayo, ariko uyu munsi ni ku bweri, ni umukenke gusa, nta n'igiti ubona aho. Ishyamba ryose ryavuyeho, ariko ntibirangirira. Biriya mubona iyo adakoze maintenance ya famu, ngo umuntu ayikorere kenshi na kenshi, ahora ayikorera isuku, birongera bigasubira kwa kundi uko byari bimeze. Rero nta kintu cyikora. Ubworozi buravuna, gutunganya famu byonyine ni ikintu gikomeye, kandi uyitunganya nta kintu kindi urimo gukuramo. Ukarimbura biriya biti, ibintu byose bimeze nabi, ugafensinga, ugapreperinga ground, uzabona gusa ikintu kivuyemo uko bashyizemo inka. Amafaranga yandi gushyiramo nta kintu ukuramo. Kenshi niho abantu barangirira, niho barangiriza bikaba birabananiye. Akora bush clearing rimwe, akwikanza hirya agaruka agasanga byakuze, agacika intege, atarashyiramo n'inka. Nabwo washyiramo n'inka, wajya kubona ukora ibintu birazamutse, bikagusaba amafaranga nanone atari makeya. Wareba yukuye mu nka ugasanga wenda biri bukunde. Udafite akandi kazi iruhande akora, akaba araparitse. Korora ntabwo byoroshye rero, bisaba commitment, bisaba kutarambirwa. Aya mazi tuvuze agomba kuba n'amazi meza, ntabwo ari cya gishanga cya Rwangingo kirimo n'imisumbi tugenda tukuhira inka. Igikurikiraho ni ukurwara nyine ukabona inka irapfuye. Ejo bundi ahangaha hari umuntu wambwiye ngo ni byiza gushyira inka muri insurance, ngo kubera ko yapfushije inka ngo baramwishyura. Ndamubaza ndetse ubwo ni igisubizo, kuko waguze inka uzishyira muri insurance, zirapfuye barakwishyura, hanyuma se izindi ugiye kugura zo zagenda bite? Nazo urazishyira muri insurance zipfe, hanyuma se zunguka gute? Igisubizo ntabwo ari kwishimira insurance gusa, ntabwo bihagije.
ahubwo ni isomo wakuyemo yuko inka yapfuye itanakamwe ngo ugire umusaruro itanga, ushake icyayishe ugikemuke. Ayo mazi mabi ya misigo nayo yica inka kubera ko ujya mu bihaha no mu mwijima inka zikagira ibibazo. Hari ikintu cyo koza neza. Buriya twagiye twoza inka dufuhira gutya ni bomba. Ndashaka kubabwira biriya bintu ntabwo gicuburamo. Abantu bororera kure mu distance kuvuga uti uga telefone uti mwogeje inka bati turimo koza cyangwa twogeje, bakoresha ibomba barakubeshya. Icyambere nababwire nanjye ibintu ngewe nanjye ndi umworozi kwanza, niba hari ikintu kigora umushumba ni ukoza inka. Biravunanye, bitwara ingufu nyinshi cyane, bituma batabikora neza kubera ko bararuha barimo koza. Icya kabiri, kugira buri hantu hose hahandi hose ntabwo bikunda, ariko ikintu bita sprayers yoza inka mu minota mike cyane, igatwara amafaranga make cyane muri ya essence bakoresheje, ikagera inka ahantu hose mu kanya gatoya. Ishobora koza inka 1000 mu kanya gatoya. Umuhinzi yabona asarira mu season A akaba arangije, akaza season B cyane cyane iyo bahinga season C ni hakeya, ariko umworozi ni all seasons ababona cash. Nta kuntu babigereranya rero. Ariya mafaranga aza buri munsi ntabwo abaho, ntabwo ari kimwe n'amafaranga utegereza rimwe mu season, ndetse rimwe na rimwe hakaza izuba rikica imyaka, hava imvura hakaza urubura rukayica. Umworozi nta kintu gihinduka, ntushobora kubigereranya rero. Numvaga rero bazamuye ku giciro rwose abantu bose bagaruka. Nyakubahwa Gavana rero bagiyewe kubyo nagira ngo mvuge ari ibyo, ariko nta inama hano ku mwatagiye muvuga n'ibijyanye n'ubutaka. Tuvuze wenda ibyagiye bikorwa no kubyakorwaga, tuvuze ibyo twakora kugira ngo duhindure ubworozi tuvugurure, ariko none ibi ngibi nta nubwo ari ukuvuga ngo wenda tubikore cyangwa tubireke, ahubwo tugomba kubikora. Nutabikora ubwo uratsinzwe, ubutaka burakunaniye, mubwire aborozi ko ubwo bahitamo. Niko biza kugenda. Nabivuze ko ubutaka dufite ntabwo ari ubwacu twebwe ababufite gusa, tubusangiye n'abatabufite, kuko turabatunga bakabona icyo barya. Utabikora rero leta iravuga ngo please ubwo byakunaniye, sarendaringa abandi babatware bagukoresha. Ariko muzi ko byabibabaje cyane kubona umunyarwanda ufite ubutaka babumukuraho, ashobora no kwiyahura kubera ko atakaje uwo mutungo. Reka rero tubafashe nk'abayobozi dutange serivisi neza, tubamobarayizingiye kumenya korora neza, hanyuma ubutaka bubyaza umusaruro, baryoherwe, bamere neza, n'igihugu muri rusange, ikonomi y'igihugu izamuka. Murakoze, mugire sebena nziza. Siriro Kinyogote. Murakoze. Buriya mbere na mbere kugira ngo ugere ku ntego ni uko uba ufite ubushake. Icya kabiri ni uko uba ufite urukundo rw'ibyo ugiye gukora. Ubushake rero twebwe mu ntara y'Iburasirazuba turabufite bwo gushyira hamwe, ndetse tukaba twiteguye kuzamura umusaruro mu buryo bukwiye. Ari icyo bagarutseho cy'uko muri ntara habarirwa inka nyinshi ariko bitajyanye n'umusaruro zagakwiye gutanga. Mubona hakorwa iki kugira ngo inka zihari zibyazwe umusaruro, zitanga umukamo mwinshi? Urakoze cyane. Kugira ngo inka izamure umukamo biterwa n'ibintu byinshi. Biterwa n'uko wayoroye, biterwa n'uko wayishakiye ibizamura umusaruro wayo, biterwa n'ibintu byinshi. Gusa icy'ingenzi nababwira ni uko buri gihe cyose iyo ukora ibintu bikunze ubishakira igisubizo, ubishakira ibizamura wa mukamo. Nkaba mbona ngewe ikintu cy'ingenzi cyazamura umukamo w'ubworozi abari muri uwo mwuga ari ukwegera ubworozi bwabo, ahubwo bakikuramo ingeso yo gukoresha wa muntu udafite bwa bumenyi n'ubushake bwo kuzamura umukamo. Ubona iki kijyanye no kuba aborozi mwakongererwa amahugurwa?
hakenewe amanama, hakenewe kugirwa inama n'inzobere zabyize kandi zibifitiye ubushake, ariko icy'ingenzi iyo wigisha uwumva ntuvunika kuko umuha n'ibyo akeneye bikanamufasha. Icyo gihe rero bizatworohera twe mu ntara y'Iburasirazuba. Twororeye mu ntara y'Iburasirazuba, twororeye mu karere ka Kayonza. Icyo ni ikibazo cyiza cyane. Umurenge wa Murundi. Inka, ubuhe bwoko bw'inka? Urakoze cyane. Ni inka za Brahma nizo tworoheye, kandi ni inka z'ubwoko bwombi. Inka zishobora gutanga umukamo, inka zishobora no kujya ku isoko zikanagurishwa. Tubona umusaruro ushimishije, urashimishije cyane bitewe n'ibyo umuntu aba yakoze, ariko dukama rimwe ku munsi kuko turacyiyubaka mu buryo bw'amasoko, turacyiyubaka, ruracyari urugendo, ariko dufite icyizere mu minsi iri imbere yuko umukamo uzagira agaciro ndetse n'undi musaruro ukomoka ku matungo. Ukomeje ku masoko, amasoko aracyari ikibazo? Kugeza ubu amasoko ntabwo ari ikibazo, ahubwo imbogamizi tugira rimwe na rimwe ni uko atagerera ku isoko, umukamo utagerera ku isoko ku gihe. Ariko isoko rirahari, dufite Inyange ikaba ariyo itubereye isoko muri iyi ntara y'Iburasirazuba, kandi kugeza ubu turabona imikoranire y'aborozi n'Inyange igenda neza. Sindi Manuel abahagarariye umusesi wa Rwimbogo Dairy Cooperative mu karere ka Gatsibo. Ikintu twigiye gukora rero kugira ngo umusaruro wiyongere, mbere na mbere twatangiye nyine kuganira n'aborozi bacu barakora bush clearing mu mafamu yabo. Rwose amaze kubikora cyane rwose, bigeze kuri 95%. Icya kabiri, abenshi cyane tumaze gushaka amazi mu mafamu yacu. Icya gatatu, dufite kiriya kigo cya Gabiro, twagize amahirwe n'ubuyobozi bwacu na meya bafatikanyije n'ubuyobozi bw'ikigo. Ubu turagenda tukahira, hari bamwe ubwo tumaze kubaka ibiraro tukahira bwa bwatsi, ubu turiyo turabusarura kandi tubuhunika. Ni ukuvuga rero ubundi MCC ya Rwimbogo nko mu mvura dukama amata amaritiro hafi nk'ibihumbi 400, ariko kugeza ubu ngubu utangiye kugera kuri 3500 cyangwa se 600. Ubwo ni ku munsi? Ku munsi, bitewe n'irizuba nyine ritangiye. Ariko icyo twebwe twihaye ubu ngubu ntabwo tucyahura mu kigo cya Gabiro, kuko hari ahantu iwacu aho turi uzi ko ari ahantu hashya, yari pariki y'inyamaswa. Noneho rero ugasanga hari uburondwe bwinshi, hari indwara nyinshi, dufite inkurikizi zimwe izanwa na tsetse. Ngo hakenewe n'amahugurwa, hari umugenzi watubwiye ko amahugurwa akiri makeya cyane mu borozi hano muri cyane rwose. Imyumvire na mike mu borozi, twese hari amakoperative, abayobozi b'amakoperative, hari aborozi ubwabo, hari n'ubuyobozi bwite bwa leta. Dukwiye kumanuka tugakangurira abanyarwanda cyangwa aborozi kugira ngo borore kijyambere ku buryo. Nitwa Senyabudenge John, urutse mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Nyagatare, aho ndi umworozi kandi naje mpagarariye koperative ndi vice chairman. Hakorwa iki kugira ngo umworozi umukamo wiyongere? Icyakorwa kijyanye na kugira ngo umukamo wiyongere, icyakorwa cya mbere n'aborozi ko twabishyiramo imbaraga. Ikintu cya mbere nuko twebwe aborozi ari twe tubishyiramo imbaraga no gukunda korora. Iyo utakunze umurimo ukora ntabwo ushobora kugera ku ntego wiyemeje, ariko iyo wakunze umurimo, twakunze ubworozi, na wa mukamo dushaka tugomba kugeraho. Ubworozi dushaka bujyanye n'igihe gikenewe tugomba kubugeraho. Hari abagaragaje ikibazo cy'ubwatsi. Murabivuza gute no kuba mwasaba RAB icyo kintu kijyanye n'imbuto y'ubwatsi? N'amahugurwa. Amahugurwa turayabona,
no gutera ubwatsi twarabihuguye. Hari amatsinda menshi muri Nyagatare, dufite amatsinda ngira ngo ari hejuru y'ijana ahinga ubwatsi, ariko ikibazo tugahura n'ikirere. Ubwatsi bwacu iyo izuba, ubutaka bwacu bwuma vuba, kandi bwa bwatsi dutera ahenshi buba bukeneye amazi, bigatuma rero duhura n'icyo kibazo cy'uko duhinga ubwatsi bukuma. N'ibyo mbese igihe ikirere kizadutenguha ni iki mubona mugomba gukora cyane mu byerekeranye no guhunika ubwatsi mu gihe inka zishobora kuba zakoresha mu gihe cy'izuba, cyangwa kuba mwahabwa amapompe abakurura amazi yo kuhira, ko birashoboka cyane. Ni iki? Kuko turi gushaka ubworozi tudashingiye ku kirere, ahubwo dushingiye ko umuntu ku ikoranabuhanga ari ryo na perezida wacu ahora adushishikariza gukoresha. Murakoze cyane. Hari ibintu bijyanye n'ibisigazwa by'imyaka, ibyo ni ibya mbere. Ibya kabiri baduhaye tubonye nka ni irrigation kugira ngo ijye yuhira bwa bwatsi kugira ngo buhore butoshye. Iyo buguma butoshye, dufite ubwatsi bwitwa Coloris. Iyo ikirere cyabaye cyiza mu mwaka dusarura 4 inshuro enye muri mezi 3 tuba dusaruye, ariko ikirere iyo cyangiritse dushobora gusarura 2, 3. Murakoze. Uyu mwiherero wakozwe mu by'ukuri byo guhuza inshingano hagati y'aborozi, hagati y'amakoperative y'ibikomoka ku mata MCCs, ndetse n'abaguzi cyangwa se n'abadufasha mu buryo bwo umusaruro wacu kuwutwara, navuga Inyange na PSF. Ariko nanone tukareba uruhari rw'inzego z'ibanze, uruhare rw'amakoperative, Rwanda Cooperative Agency, uruhare rwa Minagri cyane cyane RAB, ndetse n'abaveterineri, n'uruhare mu by'ukuri rw'abafatanyabikorwa bandi nka IFAD, Sendekaw, Haifa n'abandi bari hano. Rero twawuteguye cyane cyane twibanda ku bworozi. Ino ntara ifite uturere 4 twapimwamo inzuri zirenga ibihumbi 10, zifite rwose inka zirenga 400, ariko nanone zikaba zifite ubuso bwa hegitari zirenga 100. Turimo kubona umusaruro mukeya utageze ku 170 by'amata avamo ku munsi, kandi tukifuza ko twarenza nibura 2 miliyoni, kandi birashoboka. 2 miliyoni za litiro z'amata ku munsi, niko bigenda. 2 miliyoni tuvuye ku 150. Yego, kubera ko usanga mu by'ukuri inka zikamuri timwe litiro 2, turashaka nibura litiro 20 ku nzuri zikorewe, ku nzuri zitunganyije neza, ku buryo bwo korora neza, tukabona umukamo mwiza, tukabona umukamo mwinshi ushobora kujya ku isoko. Ari uko izo nka zibonye ibyo kurya by'amatungo byiza, kandi zishoboye gucungwa neza. Rero ubu ngubu turimo kwibaza birapfira hehe? Ese ni ku mworozi? Ese ni ku makoperative? Ni kubagura? Ni kutamenya, ni ukutagira amahugurwa bw'abaveterineri n'aborozi se bataramenya uburyo bwo korora neza? Ese ni ubwoko bw'inka bubura? Ese ni ukutamenya ibyatsi by'amatungo cyangwa ibyo kurya by'inka? Ese ni ubuyobozi butakurikirana? Harabura iki? Aho turimo kwibaza cyane, kandi turagenda tubona umusozi. Turimo gufata ingamba zikomeye kugira ngo ino ntara ibe igicumbi cyo ubworozi bushobora kugira, cyangwa se ibe igicumbi cy'ibikomoka ku bworozi mu gihugu cyose. Inganda ubu ngubu uruganda rugiye gutangira ni uruganda rw'amata y'ifu rushaka 500 by'amata. Ni nabyo impamvu turimo kwitegura ku munsi litiro 500 by'amata turimo kwitegura uyu munsi. Hariho uruganda rwo gusya ibigori, ndetse hakavamo
na brand cyangwa se ibyo kurya by'amatungo. Turimo gutegura ukuntu twashyiraho amabagiro, buri karere kagira ibagiro y'inyama, aho ibikomera aho biri hose hashobora kuboneka nibura iminzani ipima inka zikajya zivayo zijya ku ibagiro byo gupakira inka za fuso n'iki byose. Ni gahunda y'agateganyo, ariko turimo gahunda ndende. Tukagira nibura uruganda rushobora kuba urw'impu n'amahembe n'ibinono. Tukagira uruganda rw'ifumbire iva ku bikomoka ku bworozi. Tukagira ndetse n'uruganda rukora ibyo kurya by'amatungo. Ibyo byose biri muri gahunda birateganya. Ntara ni ukureba gusa wenda hirya no hino aho byashobora kuba biri kugira ngo bifashe kugira ngo bigere ku mworozi biciye muri amakoperative. Twubake neza amakoperative afasha aborozi kugira ngo twihute muri ivugurura yo kuvugurura ubuhinzi, kuvugurura ubworozi bijyanye no korora kinyamwuga, bidufasha kugira ngo tubone umusaruro ukenewe kugira ngo nibura ayo mata twavuga mu kanya tuyareze. Nakubwira ko dushobora kubona miliyoni 2 z'amata ku munsi. Murakoze. Kugira ngo iyi ntara igire umukamo mwinshi cyangwa n'ahandi hose muri rusange, ubundi inka y'amata cyangwa n'inka iyo ari yo yose icyo uyihaye n'ikiguha. Kugira ngo inka itange umukamo mwinshi igomba icyambere kurara ahantu heza, ikagaburirwa indyo nyinshi cyangwa se ihagije ifite n'intungamubiri zihagije, ikarindwa indwara, yarangiza ikabona n'amazi menshi. Turebye rero ku mwihariko w'iyi ntara y'Iburasirazuba, igikwiriye kugira ngo umukamo mwinshi w'amata uboneke, batubwiye ko muri presentation batweretse ko iyi ntara ifite inka 430. Ni ukuvuga ngo turamutse twifuje ko nibura inka yakamwa nk'amaritiro 20,000, birasaba yuko aborozi begerwa bagafashwa kugaburira inka zabo neza. Ni ukuvuga atari ukuziha ubwatsi gusa, ubwatsi bwiza twahoze tubwumva bucyambere bugaterwa bugasarurirwa igihe, ariko n'ibi bisigazwa bivuye mu mirima, ari ibicericeri, ari iby'ibigori, ari ibya soya, hano muri izi ntara muri utu turere ibyo byose birahari. Aborozi bakigishwa uburyo babigaburira. Ikindi gikomeye intara igomba gukora cyangwa twese muri iyi ntara ni ukuzana amazi, kuko hafi 100% by'amata ni amazi. Ni ngombwa rero ko inka inywera amazi aho iri, aho kugira ngo ite umwanya ijya ku ishoka yongere igaruke amazi yanyweye yamaze kuyishyiramo. Niko navuga ikintu cy'amazi kirihutirwa cyane. Ikindi cyavuzwe ni ikintu cy'ibikorwa remezo, cyane cyane imihanda, cyane cyane mu turere twa Kayonza, igice cya Gatsibo ndetse n'agace kamwe ka Nyagatare. Imihanda ituma abo borozi batangiye kugira amata menshi abasha kugera ku makusanyirizo no ku masoko iracyari ikibazo. Icyanyuma ni isoko rihoraho, kuko iyo umworozi adafite isoko rihoraho rihinduka kubera ko izuba ryavuye cyangwa imvura yaguye, bituma acika intege. Mu byo aborozi bagiye batugaragariza nk'imbogamizi, ntabwo aborozi bose bafite imbuto y'ubwatsi. Nanone n'abafite iyo mbuto y'ubwatsi ntabwo baramenya kubukonseriva kugira ngo birinde cyagiye cy'ihindagurika ry'ikirere. Mwebwe uruhare rwanyu n'icyo mugiye kubafasha kugira ngo mu rwego rwo kuzamura uwo mukamo uzamuke ku rwego rushimishije, uruhare rwanyu nka RAB ni uruhe? Sinamenya aborozi mwaganirira bari ariko nta n'icyo bitwaye. Icyo nashaka kuvuga ni uko mu turere twa Nyagatare ndetse na Kayonza, muri utu ngutu turi hano, twagize umugisha wo kuba dufite umushinga wa RDDP wadufashije gushyiraho abafashamyumvire mu guhinga ubwatsi ndetse no gufata inka z'umukamo neza. Uyu munsi na Gatsibo yagiyemo, ariko turacyarimo kugerageza kureba ko abo bafashamyumvire twigishije muri utwo turere bagira n'ahandi, cyane cyane Kirehe na Ngoma harimo abandi bafatanyabikorwa cyane cyane Sendeka, ariko bakora mu gace gatoya. Turifuza ko muri utwo turere naho ubwo bumenyi abandi bamenye nabwo bubageraho, kuko birafasha cyane. Kijyanye n'imiti bagaragaza ko igihenze ugereranije n'igiciro babagurishirizaho amata, cyo
mubona nta kintu imiti irahenda no mu buzima busanzwe imiti irahenda niko bimeze ariko ikibazo ni uko aborozi bakibikora nk'aho ari ba nyamwigendaho. Icyo uturere tumwe twagerageje gukora ni ugushyiraho ikintu kimeze nka mituweli y'inka, noneho aborozi bororera hamwe bakishyira hamwe bakajya bagira amafaranga bitanga mu cyumweru kugira ngo bazajye bafatanya kugura imiti, kuko nubwo bavuga buranga imiti irahenda haba hariho nkunganira ya leta ariko still imiti n'ubundi kubera ko ari imiti irahenda. So icyo rero tugira aborozi ho inama ni uko bakwifatanya bakajya bafashanya kuba babona uko bagura imiti. Ikindi twifuza ko imiti yaboneka ku rwego rwa za MCC, noneho yaba adafite n'amafaranga ahubwo za MCC zikajya zishobora kuba zamuguriza akajya yishyura buke buke yuko azanye amata. Icyo rero turimo dukora na hano cyagarutseho ni ukubwira kongera gukangurira aborozi bafite inzuri zidakoreye kuzikorera bakavanamo ibyo bihuru aho zasetse zihisha, kugira ngo rabu buriya tugira imitego yazo, ariko iyo nje nkagushyiramo umutego umugenzi wawe atarakoreye urwuri rwe usanga n'ubundi ntacyo bitanga. Aborozi rero turabasaba ko babanza bagakorera isuku izo nzuri zabo, tukabaha imitego barangiza bakazana tukabafasha gutera intanga bakavugurura icyororo cyabo. Ikindi gikurikiraho gikomeye kandi ziriya nka zitihanganira ni ukubura amazi. Uyu munsi muri Kayonza hari umushinga witwa Kiwimpu duterwamo inkunga na IFAD ku bufatanye na leta, turimo turazana amazi menshi hano, ndetse na Gatsibo leta y'u Rwanda irimo irashaka gushyiramo amazi, niho twabonaga hasigaye ari inyuma cyane. So nibyo byakomejwe kuvuga hano, hari ibikorwa remezo leta igomba kubanza igashyiraho mu buryo bufatika, noneho n'aborozi nabo tugakomeza kubakangurira kuvugurura icyororo. Cyuzuzo TV, Ingoma mu ntara y'Iburasirazuba.